ndabasuhuza bavandimwe abo dusangiye kwizera mwese aho muherereye hirya no hino mu mpande z'imigabane itandukanye y'isi mugira amahoro mu mwami kuko tumenyereye kubabwira basuhuza ni mwene so bigabo Yeremiya icyo kubo tuziranye baranze ayo mazina batanzi nuko nitwa mu bisanzwe by'abantu kaba nifuza kubasangiza bwa buhamya tuzagenda dusangira bwa Kristo uri muri twebwe aribwo bugingo bushya uva ku mana buremerwa muri twese abizera tukaba twagira ngo dusangire mu minota mikeya ubuntu bw'umwami Imana muri twese ubonerwa muri Kristo Yesu mu rwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya igice cyarwo cya gatanu murongo ubanza turaza kugeza ku murongo numva twageza ku murongo wa 14 haravuga ngo ubwo Kristo yatubaturiye kuba abo mudendezo nuko muhagarare mushikamye mutacyongera kubohwa n'ububata dore njyewe Pawulo ndababwira yuko nimukebwa Kristo atazagira icyo bamarira kandi ndabwira umuntu wese ukebwa yuko azaba afite umwenda wo kurangiza ibyategetswe n'amategeko byose mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko mutandukanyijwe na Kristo kuko mwaguye muretse ubuntu bw'Imana naho twebwe kubw'umwuka dutegereje kuzakiranuka twiringiye ko tuzabiheshwa no kwizera muri Kristo Yesu gukebwa ntacyo kumaze cyangwa kudakebwa ahubwo ikigira icyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo mbese ko mwagendaga neza ninde wababujije kumvira ukuri uko koshwa kikwavuye kuri yo ibahamagara n'ubundi gitubura gike gitubura irobe ryose ndabiringiye ku bw'umwami wacu yuko mutazagira undi mutima wundi ariko ubahagarika imitima uwariwe wese azagibwaho n'urubanza rwe mbese bene data niba nkibwiriza gukebwa niki gituma nkirenganywa iyo mba nkibikora cyagisitaza giterwa no kubwiriza iby'umusaraba kiba cyaramvuyeho icyampa babahagarika imitima bakikona rwose bene data mwahamagariwe umudendezo ariko umudendezo wanyu kimukawugira urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere ahubwo mukorerane mu rukundo kuko amategeko yose asohorera mu ijambo rimwe ngiri ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda amen hari ikintu kindi ku mutima numva nasangiza mwese abavandimwe mu mwami wacu Yesu Kristo cyo kutisubiza mu bubata cyangwa cyo kwitonda uko tugenda igice cya gatanu cy'urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso nanone hari ukuntu yanditse abahugura mwuka w'Imana uhugura itorero rya Kristo numva twahasoma nkuko twari duteruye tuvuga gatanu kaba Efeso umurongo wa 10 haravuga ngo mushakashake uko mwamenya iby'umwamashima
ntimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro ahubwo muyihane kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo nicyo gituma bivugwa ngo usinzirewe kanguka uzuke Kristo abone uko kumurikira nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze mucunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi nuko ntimukaba bapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka amen mukuri ijambo rya Kristo n'ubuzima bw'abana b'Imana haraho Dawidi yahamije ngo nitabaza rimurikira ibirenge umwami Yesu aravuga ngo ugendera mu mucyo nta sitara kandi Kristo niwe mucyo ubwe Kristo niwe bugingo bw'abamwemera bw'abamwizera uwo niwe mucyo dukwiriye kugendana cyangwa kugenderamo n'ukugenza cyangwa kugenzerezwa cyangwa kuyoborwa cyangwa kubeshwaho n'iby'ubwo buzima bushya by'ubwo bugingo buturuka ku Mana muri twe hakaba ari bwo butubeshaho tutakibwitiranya n'ikitari bwo ubata rero Paulo yarabwiye iri torero ry'i Galatia iki gice twasomye cya gatanu arababwiye ngo ubwo Kristo yatubaturiye kuba umudendezo nuko muhagarare mushikamye mutacyongera kubohwa n'ububata haleluya gushikama n'ukugendera muri gahunda n'uguhagarara muri gahunda yo kuyoborwa no kwizera yo kuyoborwa n'umwuka w'Imana n'ukubaho mu bugingo bushya cyangwa n'ukugendera mu mibereho mishya yabo muri Kristo Yesu ububata rero n'ukwisubiza mu buzima butari ubw'abana bwite bw'abana b'Imana cyangwa ubwana ubw'abana bwite bakomoka ku Mana haleluya kwisubiza mu mitekerereze itava muri ubu bugingo bushya itava muri uyu mutima w'abana tukagenda tuvangavanga gutekereza kwa Kristo tukakuvanga n'ukwa muntu uko no kwisubiza mu bubata ijambo ry'Imana iyo rivuga imvugo isa n'iyumvikana mu buryo bw'abantu ariko mukuri hari yumvwa n'ab'Imana kuko iby'Imana byumvwa n'imbuto ibyarwa nayo nicyo gituma rero iyo havuga ububata mu buryo bw'umubiri hari ububata burazwi sicyo dutindaho kuko turaganira bukeya tubasangiza incamake y'ikiri ku mutima kugira ngo hagirwo gisubiza mu ntege hagirwo kigirira umumaro ni nayo mpamvu rwose hari impamvu ya kabiri sukundi gukunda kuvuga sukundi gukunda kugaragara keretse intego yo kugira ngo hagire mwene data ugire icyo asangira natwe icyo umwuka dusangiza abashe kwakira umutima uvuge ngo amen hahimbazwe Imana nkuko twabivuze nanone ubushize kandi byanditswe byera bitubwira ngo ababiri baratumwe niyo ntego nta yindi ni ukugira ngo icyo dusangizwa n'ubuntu bwa data ku mitima
tugisangize abavandimwe hirya no hino iyo niyo ntego nyamukuru niyo mpamvu bivugwa ngo twaherewe ubuntu tuje dutangira ubundi turanezerewe rero kubasangiza kutisubiza mu bubata kutagenda nk'abapfu ubwo bubata si ikindi tudasobanuye ibintu byinshi aha twasomye muri uru rwandiko rw'Abagalatiya ibice bitanu haravuga ha ku murongo wa 10 ndabiringiye ku bw'umwami wacu yuko mutazagira undi mutima wundi undi mutima ndabiringiye ku bw'umwami haleluya apana ku bwanyu pana ku bw'imitekerereze cyangwa ku bw'imikorere cyangwa ku bwanyu iryo jambo rirahagije kuri yumva ahubwo ku bw'umwami uwuhe mwami wacu Yesu Kristo yuko mutazagira undi mutima wundi ari kubahagarika imitima uwari we wese azagibwaho n'urubanza rwe hari intumwa zitaga intumwa zitaga bene data zagendaga zisubiza abera mu bubata bw'amategeko aba intumwa Paulo kubw'umwami wacu Yesu Kristo agahangana nabo akomeresha itorero ku impuguro zo gukomeza bashikamye gukomera no gushikama no gukomeza bagendera mu kuri ko muri Kristo Yesu batagisubira kubohwa n'ububata bahozemo uyu mutima wundi nibwo bubata twahozemo uyu mutima wa kamere w'ikibi n'icyiza ubwo nibwo bubata twahozemo ubwo nibwo bubata twabatuwe duhinduka umudendezo bidahereye ku bikorwa ahubwo bihereye ku mutima mushya twahawe muri Kristo haleluya hariya Paulo ahugura iri torero ry'i Korinto igice cya kabiri rwandiko rwa mbere yandikiye itorero ry'i Korinto haravuga gutya ku murongo wa 16 urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye itorero ry'i Korinto ibice bibiri mu murongo wa 16 haravuga ngo ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo bavandimwe umudendezo ni ukugira imitekerereze ya Kristo n'inkomoko n'ubuzima nuko tumeze igikristo cyabaye ibikorwa kuruta uko kiba ubuzima nyamara ikiri mu mutima nicyo cyakagombye kugaragara no mu mibereho isanzwe niko nabyita iyo bitari ibyo nibyo byitwa uburyarya ni ukugaragaza ikintu gitandukanye n'ukuri ubukristo rero si ibikorwa byiza ahubwo ni umutima mushya wo muri Kristo ububata rero burenze kuba ibikorwa bibi munumve neza aho ngaho ejo mutazazana imyumvire y'impaka si cyo nenda kuvuga ububata ntibihera ku bikorwa bibi ahubwo bihera ku mutima wundi utaruriya wa Kristo kuko uyu mutima wo muri Kristo uyu mutima mushya niwo mudendezo nanone uyu mutima wundi nibwo bubata kuko ibyawo nibyo bisohora no kukanwa cyangwa bisohozwa no mu ngingo z'umubiri nanone uyu mutima mushya niwo mudendezo kuko ibyawo nanone nibyo bisohozwa mu buzima cyangwa mu ngingo cyangwa mu kanwa kuko ibyanditswe byera bitubwira hari wenda dusomye muri Luka ibice 6 umurongo wa 45
havuga aya magambo. Reka tuhasome Luka ibice bitandatu murongo wa 45. Ibice bitandatu murongo wa 45 haravuga ngo umuntu mwiza atanga ibyiza bikuye mu butunzi bwiza bwo mu mutima we, n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi, kuko ibyuzuye mu mutima ari by'akanwa kavuga. Kuri 44 haruguru yaho dusomye haravuga ngo igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo. Ntibasoroma imbuto z'umutini ku mugenge cyangwa imizabibu ku mufatangwe. Tukabona kugera ku murongo wa 45 twari turangije gusoma ngo umuntu mwiza atanga ibyiza bikuye mu butunzi bwiza bwo mu mutima we, n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi, kuko ibyuzuye mu mutima ari byo akanwa kavuga. Kubohwa n'ububata, kwisubiza mu bubata, ni ukwisubiza mu mitekerereze ya muntu ishukana imwereka ko umuntu yabeshwaho n'icyiza akorera Imana. Iki kintu mucyumve, umwuka w'Uwiteka Imana abashoboze kumva. Hari uburiganya Satani akomeje kuriganya itorero, n'ukutubatisha cyangwa kudushyira mu gushyira itorero cyangwa abera cyangwa abana b'Imana mu bubata bw'icyiza cya muntu, abantu bakacyitiranya n'umutima mushya wo muri Kristo Yesu. Iyo umuntu ahindukiriye icyiza cye abatandukanyijwe n'Imana, kuko icyiza cya muntu n'ikibi cye bikomoka ku kubeshwa, hanyuma icyakomotse ku Mana kikaba cyaraje gusenya icyo cyabeshwe, ngo duhabwe ubuzima bushya, ubugingo bushya, imibereho mishya, umutima mushya uva ku Mana, ariko kubyarwa n'Imana. Gusubira mu bubata rero ni uguta iyo nzira yo gukuzwa kw'iyo mbuto y'ubumana ibitangiye kuremerwa muri twe no gukurizwa muri twe, tugasubira mu kwitiranya kwa muntu kandi mu izina ry'Imana. Umwuka w'Imana aturobanurire, adusobanurire umucyo n'umwijima. Kwisubiza mu bubata, kugenda ukundi, birenze iyo abantu babwiwe mu bwenge bwa muntu ngo ni ukuva mu rusengero ukajya kunywa inzoga. Kugenda ukundi ni ugushyira umutima cyangwa ni ugushyira imbere, ni ukuyoboka umutima wa muntu w'icyiza n'ikibi, kuruta kugenda wumva kandi wumvira ijwi rya so wa wundi wakubyaje ijambo rye ry'ukuri. Hari ijambo rihariya muri Tito ibice bitatu, reka tuwasome ibice bitatu by'uru rwandiko rwa Tito. Haravuga ngo duhere ku murongo wa gatatu, kuko natwe kera twari abapfapfa tutumvira kandi tuyobagurika, turi mu bubata bw'irari ribi n'ibinezeza bitari bimwe, duhora tugira igomwa n'ishyari, turi abo kwangwa urunuka natwe twangana. Ndasubiramo ngo gukomeza. Kuko natwe kera twari abapfapfa tutumvira kandi tuyobagurika, turi mu bubata bw'irari ribi n'ibinezeza bitari bimwe, duhora tugira igomwa n'ishyari, turi abo kwangwa urunuka natwe twangana. Urumva kuyobagurika ni ubupfapfa butewe no kutumvira. Uko niko kwisubiza mu bubata. Hano twabwiwe ngo turi mu bubata bw'irari ribi
n'ibinezeza bitari bimwe duhora tugira igomwa n'ishyari turabo kwangwa urunuka natwe twangana numva hano hatsindagiyemo ibintu twasobanura cyangwa twaganiraho twasangiraho byinshi ariko umwuka w'Imana azadushoboza kugira icyo tubivugaho ubutaha kubera umwanya nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha guha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri ikadukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera uwo yahaye Yesu Kristo umukiza wacu kuducunshumuriraho cyane kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo duhere ko tube abaragwa dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho urwo rugendo rwumvikanye ahangaha muri iki cyanditswe dusomye cy'iki gice cya Tito cya gatatu twarugenza twarukomeza cyangwa twarugenza uko ruri mu kuri twumvise cyane cyangwa tubonye icyerekezo umucyo ukomeje kudutambikira cyangwa dukomeje kumvira byazatugeza ku bugingo buhoraho kuko nirwo rugendo turimo nurwo kugenda twiyambura ibitari Kristo tukambara Kristo kugeza ubwo tuzagera ku rugero rw'ihagararo cye ubwo rero gusubira inyuma kwisubiza mu bubata kuba bapfu kutamenya uko dukwiriye kugenda bitandukanye cyane n'ibyo twakuze twigishwa mu madini hanze ahangaha dore ko ariyo abenshi twakuriyemo umwami adukomereze uwo mutima wumva umwami cyangwa data ukamwumvira tukagenda tuva mu ntambwe imwe tugera mu yindi tuva mu bwiza tugera mu bundi bwiza tuva mu buntu tugera mu bundi buntu ibyo nabyo byarahinduwe byagizwe ubuzima bwa minsi yose kandi ari ugukurizwa mu rukundo ari ugukura kwiriya mbuto iriho igenda iva mu by'ubwana dusingira kuba bakuru kugeza igihe Imana izahabwa icyubahiro muri twebwe tutakiriho kuko Pawulo yahamije mu Bagalatiya ngo si njye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jyewe kugeza igihe tuzahinduka intumwa za Kristo mu isi tutakigengwa n'ikindi keretse Kristo usohoza imirimo yiwe muri twebwe murakoze kuko mubanye natwe mu isangira ryera kugira ngo rikomeze rigire twese umumaro umwami Imana abakomereza ubwo buntu mu izina rya Kristo umwana w'intama w'Imana amen.